rw'ibifatika, kuba Bruce Melody ari ishusho y'ubugeni n'ubuhanzi ariko bwiteje imbere, byanga bikunda hari nawe urugendo afite. Bruce, ubugeni n'ubuhanzi burunguka no murimo? Murakoze cyane, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Icyo si ikibazo wakagombye kubumbaza. Undeba aha, urabona ko ngaragara no kuri iyi pano. Ndasa n'uwagaburiwe, ndasa n'urya. Ni umurimo mwiza kandi ugabura. Kera urebye mu myaka 20 ishize, ukitegereza ubuhanzi, ariko ndatinda cyane cyane ku muziki kuko niho mbarizwa, twari inyuma cyane. Ni n'uruganda rwatangiye gukora nyuma y'izindi bitewe n'aho igihugu cyari kiri, kubera ko buriya habanza kubaka, kwidagadura bigakurikira. yego sure Birumvikana rero ntabwo byari byoroshye, ariko ubu ngubu njye naba nk'urugero, mvuka mu muryango ukijijwe, ADEPR Busanza. Aho ngaho. Rero ndibuka mbwira mu rugo ko ndi umuhanzi, barabanje baransengera, mvuga mu ndimi shabarabara, ariko babona ndacyakomeje. Rero hari umuntu w'umugande twari duturanye, aza kungira inama ati: "Rero kugira ngo ugaragare nk'abahanzi, shyiraho utudreads." Umunsi rero mama yambonye nashyizeho amadreads, yaravuze ati: "Yo, dore disco abazimu bamugize." Si n'ikintu cyumvikanaga muri sosiyete bisanzwe kuba umuhanzi sagihobe, ariko twararwanye nk'uko mama w'u Rwagasabo yabivuze, turahatana, umuziki turawukora, tugerageza kwereka abantu ko turi mu mirimo umuziki ni umurimo uhanga indi mirimo. Abantu bagenda babisobanukirwa, abafana bariyongera. Nshimira n'abahanzi icyo gihe babitangije, nabo ubu ngubu dukora akazi kamwe. Umuziki uragenda urakura kugeza ubu hari contribution y'abahanzi cyangwa se creative industry muri rusange kuri GDP y'igihugu asaga 5%, ariko ntitunyuzwe n'ibyo turi kubaka ku gihugu, kubera ko inzira iracyari ndende, ntabwo turagera aho twifuza kugera. Turifuza gutanga 20, 30, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, cyangwa se tukanarenza naho, kubera ko buriya umuziki ni segiteri yatinze kwitabwaho. Ariko ubwo nanjye bamugani mbonye amahirwe nkaba nicaye aha, reka mbibanyuriremo. Buriya nta twebwe nitwe ngagi. Mbivuze kubera iki? Buriya umuziki winjiza mu madevize, umuziki wambuka umupaka. Buriya twe nta viza buriya tuba dukeneye. Iyo twasohoye indirimbo, upfa kuba ufite interineti urambona, upfa kuba uri ku mbuga nkoranyambaga, kandi aho hose n'ibitaramo dutumirwamo hanze y'igihugu twishyurwa mu madevize. Ni ukuvuga ngo ni segiteri ntekereza ko yitaweho ikanongerwa mu bukerarugendo, ubu ubuhanzi bwongewe mu bukerarugendo nabwo bukitabwaho cyane, bwakurura abantu benshi. Icyo ngicyo turagisaba kandi tubasezeranyije ko tuzabikora neza, abitabiriye bakajya banyurwa. Ikindi navuga wenda ni kuri contribution y'umuhanzi nkanjye. Munyihanganire, ndatanga urugero kuri njyewe, cyane cyane ko mbikora kinyamwuga. Buriya mu ndirimbo zanjye akenshi nkunda kugaragazamo amashusho y'igihugu cyacu cyangwa se n'umujyi wa Kigali. Ndaza kubaha urugero, muragenda mubyibuka, nk'indirimbo yanjye yitwa Katapira twayikoreye mu mujyi wa Kigali aha hose, ariko ni mu bihe bitambutse. Hari iyitwa Fude tuba twakoreye Karongi. Abantu bose bahoraga babaza ngo: "Hariya ni mu Rwanda, hariya ni mu Rwanda." Ubuhanzi ni ubundi buryo bwo kugaragaza no kubrandinga igihugu cyacu ku buryo n'abanyamahanga bakibona. Kandi ntaragera ko bihenze, reka mbanze mbereke nk'indirimbo mperuka gukorana n'umuhanzi witwa Diamond wo muri Tanzania. Image itangira iyo ndirimbo ni rond-point iri kuri Sonatube. Ni ukuvuga ngo dutewe ishema n'aho tuba, ariko ntabwo dushaka ko bikorwa na politiki cyangwa se n'abapolitisiye gusa, natwe turashaka kugaragaza igihugu cyacu. Uwo muziki rero wambazaga ko ari akazi, ni akazi kishyura neza iyo gakurikiranwe, ariko ni n'akazi gahenze. Nk'iyo ndirimbo navugaga, muri iyi minsi indirimbo ishobora gutwara amafaranga arenga miliyoni 100, 150 z'amafaranga y'u Rwanda. Impamvu tuyashyiramo ni uko twizeye ko azagaruka. Ntabwo habura imbogamizi. Nk'ubu ngubu wenda nk'imbogamizi, umuhanzi nkanjye Bruce Melody cyangwa The Ben, dushobora kujya muri arena hakuzura, tugatanga ibyishimo, tugakereya akazi, abantu bakabona imirimo. Ariko twifuza ko ibikorwa remezo byose muri rusange bitwegerezwa, tukanoroherezwa kubibona, tukagira access kuri Stade Amahoro, ntibe umupira gusa. Dukumbuye ibitaramo bizamo abantu.